Ubusanzwe harya ukora iki? Ndi umubyinnyi. Uri umubyinnyi? Yego. Akazi kawe ugakorera hehe? Bakorera henshi hatandukanye. Henshi hatandukanye ubwo ni ukuvuga iki? Biratandukanye biterwa n'aho bahamagaye bifuza ko twakorana tunababyinira akaba ariho mboneka. Ubona ari akazi se gashobora kugira icyo kakumarira? Cyane kagira ikintu kamara kandi kajyana henshi hangeze. Gute mu buhe buryo? Mu buryo bwo gutera imbere kutabamo amafaranga ariko nabivuga yenda ntabwo agaba menshi nk'aho umuntu aba yifuza ariko ni akazi nyine kanteza imbere kandi mu buzima bwanjye bwa buri munsi. Abantu benshi bagakora ubusanga ari abantu bakunda kugenda nijoro, wewe ntabwo ukunda kugenda ku manywa se? Kaba n'ubundi nijoro ariko no ku manywa umuntu aragenda. Se hari ikibazo cyane cyane nk'aka business mba nifitiye, mba nkunze kuba nkarimo ku manywa nijoro nibwo mba ndi gukora akazi kanjye. Hanyuma ubyifatamo ute uri ku rubyiniro hanyuma wavayo abagabo bakaba bakubwira bati twagukunze, ubyifatamo ute? Abo bantu ntabwo uhura nabo? Yes, umuntu ahura nabo cyane, si byo ko nta n'ubwayo no mu kubyina cyane umuntu aba ahura nabyo nabo. Ariko urebye umuntu aba agira uburyo abyikontroramo bitewe n'akazi, nibyo nibyo aba arimo arakora bitandukanye no kuba waba uri guhura n'abagabo, kujya kubyina no kujya guhura n'abagabo n'ibintu bibiri bitandukanye. Iyo uvuye ku rubyiniro se bakakubwira bati twagukunze, ubyifata mute? Tugira ukuntu tugira uko tubasubiza, njye ku giti cyakane bwo kisi cyanjye ngira uko mbasubiza, bitarimo kuba nabaho nabubahuka ariko bitarimo no kuba birimo no kuba nababwira ko bitandukanye n'icyanzanye. Akubwiye se ati nagukunze ngwino tujyane, ntabwo wabyemera se? Ibyo ntabwo bijya biba. Ntabwo bijya biba. Hanyuma iyo umuntu akunze kuba ari mu kabari cyane bakunze kuvuga ko ashobora no kuba ari umusinzi. Njya mu kabari ngiyemo gukora akazi kanjye kanjyanye, cyane ko atari no mu kabari gusa tuba dukorera, ariko njyamo ari akazi kanjyanye, ndangije akazi kanjye njye mba ngomba kuba nitayira. Ubu ngubu uri gukorera he? Ndi gukorera muri Bukavu. Bukavu? Urambuka ukajya hanze y'u Rwanda. Nicyo wabonye abakongomani barusha abanyarwanda? Hose ubundi biba biterwa n'uko ibintu biba bigenda birutana, kimwe nk'uko mu Rwanda bari ahantu tuhakorera bitewe tuvuga amafaranga ko twese uko turi mu buzima busanzwe, ushobora kuba ukora akazi n'ubundi n'undi yakeneye gukoresha ako kazi n'ubundi, kandi bijyanye n'ibyo wakoraga ukaba wahemuka bitewe wenda n'umushahara runaka yaguye mbaga n'uwo ugiye kuba wahembwa. Ibyo niyo mba mvuga wenda ntabwo no mu Rwanda barahari bayatanga, ariko icyo gihe aka kanya ndimo ndakorana n'abakongomani. Utekereza iki kuri Shadibu? Yes, Shadibu navuga ko ari role model wanjye. Gute? Ati gute, Shadibu nkunda uburyo nyine yitwaramo, ndabikunda, arirekura, azi kubyina. Shadibu mbese nyine navuga ko impano ye wayikoresha neza cyane, kandi mbona nta kintu bitwaye, ndanabyikundira uburyo ateye. Bavuga ko Shadibu yaba akunda abagabo? Ibyo byo ntabwo mbizi, kuko sindanahuraho nawe cyangwa wenda nganireho nawe ngire byinshi byiwe menya, nta n'ubwo nzenda karakteri ziwe, abakunda cyangwa atabakunda ntabwo mbizi. Kuba umustari nka Shadibu ubona byakorohera? Biterwa n'amahirwe umuntu aba afite, ntabwo mbizi ngo byanyorohera cyangwa ntibyanyorohera, gusa ntabwo nabura kubyifuza. Urumva ushaka kuba umustari nka Shadibu? Giti cyanjye ntabwo nshaka kuba umustari nka Shadibu, nshaka kuba umustari nka 44 zig. Urumva ari icyo ugiye gukoresha rero, ni izihe ngufu ugiye gukoresha? Ntabwo ukunda kugaragara cyane. Ingufu zanjye nkoresha ni impano yanjye nkoresha. Ningira amahirwe wenda izagenda igera kure cyane, kuko natangiye ntabwo ari kuba ubungubu, ntabwo ari ubungubu mpagaze, kuko nk'ubungubu ndumva nyine kuko kugera ku rwego rwo kuvuga ngo ugiye kujya gukorera za Bukavu ntabwo ari ibintu biba byoroheye buri muntu wese abasha kuba yageraho. Gusa nyine ntabwo mba nifuza ko naguma hano, ndi mba nifuza gukomeza gutera imbere ndetse no kuba Imana yanjye yakomeza kugaragara kandi ikagaragarira benshi, ndetse nkumva ko banayishimiye. Ubwiza bw'umukobwa bushobora kumugira umusaruro? Niko mbikeka. Gute? Ni nka gute? Tadufatire se ubwo nk'urugero gute, sinzi. Urabona nk'aka kazi dukora, umuntu iyo ajya kugukoresha areba uburyo witwara kuri stage, ego cyangwa akareba uburyo ugaragara kuri stage. Hari ukugaragara, hari no kwitwara kuri stage. Ni ukuvuga agendera ku bintu bibiri, abavuga ati wenda niba atazi kubyina
tazi ku interpreter basi wenda bagaraga abari presentable kuri stage so rero ubwo ntuvuga ngo niba bare ibintu bibira akabare umuntu zikobyina bakabareba n'umuntu zi ugaragara neza kuri stage bivuze ngo nubwiza bw'umukobwa bushobora kuba bwatuma akiri kinageraho muri ibyo ngi byarimo arakora hanyuma umva ari nk'iki abafana bawe ugiye kujyubagezaho mu buryo bwo buri social media ko nabyo biri mu bishobora kugira umustar ariko mu gihe wabikoresheje neza hari YouTube channel nshaka wenda nago nari nyifite ariko nshaka nanjye kuyifungura kugira nzajye mbasha kubagezaho ibikorwa byanjye n'abashe kugira tubashe kuba twakorana abafi baba baza kubikoresha nyine tuzajye tubasha kuba twakorana ndetse nibazajya nibwo buryo nshaka kwamamazamo ibikorwa byanjye ubundi nk'ubu ngubu bitewe n'ahantu wenda ubikorera akazi kawe ka buri munsi nk'ubu ngubu ushatse gusohokera he atandukanye nago mfite ahantu nkunda kurusha ahandi ako nyine ubwo nshatse gusohoka biterwa naho napangiye gusohoka uwo munsi nubwo twaganira ariko abenshi bashobora kuba batari bakuzi ku mazina yawe ubundi amazina yawe ni ayahe ni 44 ziki ubwo ni ukuvuga kane zige nyine so benshi bakunze kumamagara fofo ariryo risemura nyine iyo 44 kubera icyo aribyo wahisemo niko nifuje kujya nandika iryo zina ryanjye niko wabyifuje hanyuma tugarutse ku buryo abakobwa muri iyi minsi bakunze kuvuga ko bashuka abagabo cyangwa se batwara abagabo wowe ubivugaho iki wese urumva bishoboka ni gute se ubwo umukobwa yakwiba umugabo ntabwo ibyo byo bibaho keretse niba hari abakoresha amarozi kandi cyane cyane ko nta n'ayo nzi njye bakoresha icyo ubu ntacyo nzi bakoresha nta n'aho nzi njye w'umukobwa yiba umugabo hari aho ubizi se umukobwa yiba umugabo ntabwo ibyo bibaho umugabo ubwo nyine uba wateresa umukobwa ntabwo ari ukubera ko umukobwa aba yibye umugabo hanyuma tugarutse ku buryo bwawe twinjiye mu buzima bwawe bwite ufite umugabo uri single hanyuma ubwo se uri ku isoko nicyo bivuze bivuze ko ndi single simvuze ko ndi ku isoko nyine ubwo nabyo bitubwireho niba uri single oya ntabwo namukenera ntabwo uri wamukenera ubu ntawe ushaka nagira ngo usige nimero yawe hano so nimero yanjye kubifuza ko twazajya dukorana ni 0 7 8 0 3 3 8 300 300 ubusanzwe uri hehe njye nibera igikondo mba nibereye mu gikondo nyine ubwo ngubwo mama ugiye nubwo nkorera online kuri telefone ngo muramumagaye turakorana ntabwo waba uhenze turavugana n'uwo tugiye gukora wenda nko kubyina muri weekend umuntu ashatse kumubyinira mu kirori birashoboka cyane ibyo bishoboka ubikora gute ibiciro ntibihenze se ubu wowe ngo turavugana tukumvikana ntabwo bihenze hanyuma ni nk'iki ubu ngubu uri gusaba abagukurikira icyo nsaba abankurikira ni uko bakunda ibikorwa byanjye kandi ko nyine ndakeka wenda nubwo naba ntabikora neza cyane ku rwego rushimishije ariko ndagerageza kandi bikaba neza nta kibazo icyo numva nabasaba ni uko twakomezanya neza nyine mbese nyine tugafatanya bakumva ko dushobora kuba nabakorera igikorwa cyanjye nkora nk'uko baba babyifuza uracyari isugi private life ibyo biri personal life niko nta kintu wabivugaho hanyuma ubu ngubu muri iyi weekend uraba uri hehe uraba uri Goma uraba uri Bukavu uraba uri hehe uraba uri mu mujyi uraba uri Bukavu aha hantu hitwa ngo iki bari ukuntu hitwa ntabwo urahamenya kenshi umuntu aba agiye gukorerayo nako baranayimbwiye ariko ntabwo ndumva nayita ntabwo nyibuka rwose sawa rero murakoze cyane